Rwose nk'uko mubibona, njyewe natwaraga imodoka yageraga ipine rimwe, none nkaba nayirangisha nayibuze, nifite umushoferi yayitwarishaga ukuguru kumwe. Ubwo nanjye ni ukuvuga ati nta direction yagiraga kuko yayitwariraga ku masera y'imodoka. Ariko ibyo tubasaba byose ni uko chambre imwe yagurutse ikaba yaguye ngo mu Burusiya, chambre y'iyo modoka, ariko batubwiye ko imyuka yo yari umuntu wayiyoraguye, arayifite kuri yo mu gatebo. Ubwo ni ukuvuga ati- Uwayibona twamuha umufuka w'ubucakwaha, tukamuhemba n'amafaranga yo mu Burusiya 10,000. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo uno mushoferi wacu yavugaga ni uko yayibuze ageze hariya ku iteme ryari ririho agati kamwe. Ubwo ni ukuvuga ati nawe yagize gutya kugira ngo ubuzima bwe burokoke, ni uko yagiye kubona inyoni iramutaruye nk'itarura inkoko. Kuvuga ati uyu turabashimira, kuba turashimira abo bantu baba bayoye uwo mwuka na wacu nawo w'imodoka yacu. Ariko nanone twabonye soudure ya garde-boue yatakaye, ariko ibyo biradufasha kubona imodoka yacu. Murakoze. Okay, nanjye nongeyeho nk'umushoferi wayo, uwabibona rwose twamuhemba bishimishije, twamuhemba n'ikiro cy'umuceri. Alo, okay. Hano hari Uwabona, uwatora, uwayibona rwose yahamagara kuri 078 500 100,000, byazahembwa bishimishije. Ibyo bazabahemba byo mwabyumvishije, ni umufuka w'ubucakwaha. Ikiro cy'ubucakwaha. Rwose bamaze no kubwegeranya rwose, nta ribi bazabizana. Mwebwe gusa mubishakishe uruhindu. Twumvishije umuntu yatoye umwuka uwo ngo ntabwo turamumenya, ariko aduhamagare kuri 07 400 100,000. Iyo niyo namba yacu yo kuba mwaba mwabisoza, uzayibona yapfa kutugaragariza. Ubwo ngewe nkanjye nyiri imodoka, icyo mbatangariza cyo, umuntu watoye iyo modoka tuzamuha ubwoya bubagirwa mu mujyi wa Kigali bw'impu ziva ku hene za Kigali zose. Uri ukuvuga ati abaperezida bose bazaza babahemba, bati bazaza bafite ingofero zikoresheje impu z'ihembe. Ihembe harya rigira uruhura, rurarigira sha, ntimugahakane. Ubwo urumva uvuga ati ubwoya bw'urukwavu buzakubera ikoti. Icyo tubashimira cyo ni uko umwuka wacu twawutoye, ariko uwawutoye bamwita Majoro ufite urusatsi. Ubwo turamushimira cyane, ubwo niwe wawufatiye mu nka ze aho zari zagiye hariya mu ngoma. Murakoze cyane. Aleluya. Amen.